Chachi no koko no kabyara mwe ko nigenje ndamenya bagicanira yo koko ako ntacyo kugira ngo nzamucunge umugire gute kanze mpimba mayere ntabwo urinde fungurira kunja Comment ça se va? Vite, c'est quoi bon, nous rigoutons. Ah, vous voyez? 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 Vous Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Byashoboka uzi ko nari mfite ubwoba ko ashobora gufunga amakofi utaragera nga ahubwo se ugira mitiweli ugira mitiweli ngo amafaranga ujye kwa muganga oya mitiweli nanze kwigura kobera ko nimpamo imana ukubona kuvona atangira naba namenye ubwenge ubu nibwo ndwaje ne nanze kwigura rero kugira ngo utazapfuza nganyumvira nukuri none se ubukuru rwaberagenda gute nta mitiweli umuntu agomba kugura mitiweli wabo warwaye wabo utarwaye kuko umuntu aratungurwa jyugura mitiweli Oya, ubu ngubu nibwo mbonye akamaro ka mitiweli none nzahita negura nta kundi rero ihangane ihangane reka ndebe amafaranga ayiwe kironje we ayi bavuje we ihangane fatira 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 hanga oya hanga munsi ayiwe we reka nkuzanira amafaranga vuba vuba byaba byiza we none wagira ngo kizanye ihembe none wagira ngo nirye imbogo Nagize amahirwe asaba amafaranga akayamba ku bundi umuti wanjye ari umwe kunywuza ndahita nyanywera agacupa rwose numva ko Yesu agira neza erega kubaho ni ukwideburiya kandi kubaho ni ukwihangira umurimo Je ne sais pas si tu es là. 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 None ho nzungurutse garde-robe yose gusura abantu banini nabyo ni ibibazo mbuze n'akantu nakamwe kanankwira twe tuba twaravumutse abamwana mutarabona ko ari iki kintu cyanjye bakwambara gusa ndirirwa nke ko ntashobora kuva hano ko batabonetse ibyo by'imyenda byihorera mushaka unagume gutyo ubu si ibintu kubwiraga ntago ari bambwiraga ngo ibintu biroroshye biroroshye ubu amasaha 28 ntayageze noneho hari na telefone wari wumva hamagara hari Je ne sais pas si tu es là. Tu es là. Tu es là.
ahubwo ugenda witegure tugende nitegura se nitegura ibiki ubu ngenda cyafite umwanya wo kwitegura uko ngo kubirahagije niba wumva wambarukaza tukaje kuri police uze tugende nge nabyo niteguramo kuko ibintu gose imana yanjye nka ubu se dukomeze twicare oya tugende ariko twagenda twagira dute tuvuge se ko ari abajura bamuteze none se abajura bo banamutega basi bakanamwica habura n'umuntu wahacaracara byibura ngo nabone n'umurambo avuge si ibyo se nyine ntago yabura ye none none nubwikaritse yacu rwose nta abo bajura nta babumo nta nabo ndumvamo ariko none niyo baba babaye ntago ushaka kumbwira ngo byageze amasaha nta hantu turabyumva kuse nta buyobozi twaba dufite cyacu nange aho bigeze aha ngaha noneho ndi kubitekerezaho nkana susumira tugende yewe tugende kuri police nge nuva na yindi option noneho rero tubanze dusenge noneho aho bigeze aha ngaha no kwiyambaza imana turasenga se nongeye isengesho ndamenya nsenga irihe kunumva nakujya wibuka ko ikintu cya mbere ari imana ora byose wambukije abisiraheli nyanza tukura tugiye kugenda Yesu yaravuze ati mana iki gikombe kindi ni iki kindenge mwami mana tugende imbere ndindire kwere tukombe mwami akwiriye kugira ngo aboneke mwami ye ko hari ikintu yabaye naho tugiye tubona ubufasha bukomeye mana imbaraga zawe zikora wigaragaze ukaho mwami ntabwo tugusaba nkaho gutoteza kuko ibyo dukeneye urabizi kuturushana umwana wawe umukunda kuturushana ndakwinginze kugira ngo tujye imbere mwami dusabye twizeye mu izina rya Yesu alo yes James de ariko James kugeza ubushatse kumbwira neza kutaramenya umuntu uri nyuma y'ikibazo cya Peter ikirego cya Peter oya James urimo uragerageza kwihangana kwanjye kandi urabizi neza iyo mbuze kwihangana ibintu nkora please gerageza ibyo bintu bishyira imbaraga birangire ibyo ndabyumva ariko na mwanya wo kubitekereza mfite James koresha imbaraga zawe zose ibyo bintu bive mu nzira bitari ibyo ngibyo ushobora kuza kwireta uruvuri mu bibazo bikomeye kandi utazi uko ushobora kubivamo sawa sawa Jere yes babe sawa hari ijambo ndambiwe kukubaza niki kijya mbere mu buzima bwawe ufite ikihe kibazo nk'ubu ngubu nje wari uri kuri telefone umbonye he turaye kupa noneho hari ikindi kintu wiharaje ujya kuvugira kuri telefone ukajya mu kilometero ibyo bintu ntabwo bisanzwe muri uru rugo Scott ndi umugore wawe bimeze gute n'iki kijya mbere ariko babe nakubwiye kuva mbere kwizingiza ari stress z'akazi ibi ni ibibazo by'akazi byanjye n'akazi kandi mba nshaka kubikemurira ku kazi ntabwo mba nshaka kubigira hano stress zo mu kazi ntabwo mba nshaka kuzingerera mu rugo si byo nta nubwo ziba zikureba rero igihe ubonye ndi kuri telefone ndi hanze hano nta kindi kintu mba ndi gukora ni ku kazi bambuza amahoro ntanga amaraporo atandukanye rero ntabwo nshobora kuza ngo mbigushyire ku mutwe kuko ntabwo bikureba niyo mpamvu ubona bahamagara nkajya kwitabira hirya n'ubu nibyo nari ndimo usanze aribyo ndimo ntabwo mba nshaka gushyira muri ibyo bibazo byose urumva ariko umeze neza mwikomeze neza ariko shari ubu ni ubwa mbere ukoze akazi mu gihe cyose tubanye muri uru rugo ni ubwa mbere waba ukoze akazi ariko shari hari ikihe kibazo ahubwo wowe uri gutekereza iki wowe urambona gute ahubwo kuko ngiye ku ruhande rwanjye umutima wanjye urera nta kibazo mfite kandi nagusobanurira na mbere ya hose naragusobanurira keretse niba hari ikindi kintu ubona kidasanzwe wenda kitari telefone ukambwira ko ahubwo akaba ari cyo dukemura
Je ne sais pas si vous avez dit que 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 vous avez dit ugukunda nkuko nagukundaga mbere ahubwo hari ibibazo mba numva bitakureba kugira ngo mbikwinjizemo cyangwa se ntume ubyumva nawe bikubuza amahoro uso ushaka kuba nkuko mbayeho nge nakazi kanje ufite uratwiturana niwe nze ndenze una stress z'akazi kanje mbigushyiremo cyo nako wabishobora kamem urumva ko rero wumve ko umutima wanje ndatuje ni nk'uwo Imana rwose meze neza cyane urumva ahubwo umeze gute okay nje nyine urabizi iyo mbona umeze ikuntu nanjye mita numva nabuze amahoro mita numva mpungabanye ariko none se umunsi ntabwo yako kaze ndajyayo ariko ndibuze kujya nkererewe mu gake arutuna ari nkiri gukora okay ubwo none nimba ujya ukererewe reka ngutegurire ugenda hari ikintu ufashe ya byaba byiza ariko nugahangayike gutyo tubyo sawa Eko Jude. Nakubaza gatoya. Kwimbaza ikinyabufura kinshi byahenze bite. Wambaza nacyo. Se ni ikibazo si konsanzwe. Okay, ngira nacyo. Urabona hano hano kuri polisi. Waje uje kumfasha akazi kari kamaze kumbana kenshi hano. Dukorana nka team dufatanya ibintu byose. Ariko sigaye mbona ibintu hano bidasanzwe sigaye mbona hano buri muntu wese sigaye akora ibye ku giti cye undi afite amabanga ye ku giti cye n'undi akagira ye sigaye mbona hari ibintu dusigaye duhishanya kandi njyewe nari nzi ko dukorera nka team nari nzi ko dufatanya ibintu byose buri muntu abazi ibyo ndakora n'ibyo ndakora ariko nsigaye mbona ibintu byarahindutse sinzi impamvu byagenze bite Fuma bidasanzwe gusa muri station yacu hano kuri kugenda dusiga cyasha ariko byamaruswa gusa umuntu bamuhaye udufaranga twinshi ntikize ugiye kufundikira ikigo cy'umuntu uhari ibirego nagiye mbona hano byinshi bigiye bitarangiye areba nkabura ukuntu byakemuwemo rero njuri ko numva njye nyine bitsigaye bituma ntakora neza pe kuko ibyo bintu se birashoboka hano hano kuri sitasiyo cyane rwose hano maze gushiga icyasha umuntu akarya ruswa cyane bisa ko yemeze kanumva je ne sais pas si vous avez un problème. Si vous avez un problème, vous avez un problème. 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 Vous avez Ariko njye nibaza nk'uwo muginga
utwanduriza izina katwanduriza uniform twambaye utinyuka kurya ruswa nge umbabarire ni turamuka tumumenye yaba ari umwe yaba ari babiri simbizi uko bangana tuzabahane twihanukiri ku buryo nabandi bose bazabibona ko ikintu cya ruswa kidakwiye kwihanganirwa na gatoya oya nibyo kuko batwanduriza izina kandi rabagaragara hano hanze nabi abaturage bakadufata uko tutari ubu abo bantu nimba ari umwe nimba ari bese e bana tubashake tuzabahane kabisa by'intangarugero cyagomba kumfasha kubera ko nyago byoroshye ko bigenzi bacu ndabona ibintu byo kudukora bitoroshye pe twambaye umwenda mu twambaye izina riri hano hanze noneho yibaze ko ugasanga umuntu bamuhaye udufaranga twinshi cyane yikize agiye kugambana igihugu rwego njye mbyita nk'aho kugambana igihugu cyane rwose ni ukugambana ejo udufaranga tutagira n'ikintu kikutukumarira ejo uzakoresha tukarangira ariko ibyo wenda reka tube tubivuyeho uheruka uri gukurikirana ikirego cya Peter njyewe aka kanya noneho ndashaka kukwegera tugafatanya ikirego cya Peter noneho nanjye nkakingiramo tugafatanya kabisa nkagufasha tugakurikirana ikirego cye kuko ubwo duheruka mperuka kumbwira ko haje umusaza hano avuga ko ari se wa Peter hanyuma byaje kugenda bite umuntu yaba yarabonetse wari ufite telefone ya Peter kuko hari umuntu ngo byagaragaye ko yavuganye na Peter nyuma so urakoze kuba ugiye kumfasha ndagushimiye cyane so ikirego cya Peter aho kigeze ndi kugikurikirana cyane ubwo papa wa Peter aheruka hano hari kontakiti yari yampaye za telefone y'umuntu wari uhamagaye Peter rero yagiye ari wajya kuritaba uriya muntu nanjye ntabwo ndabasha guhura nawe ngo tube twabasha kuvugana ese ni ukuvuga ngo hari telefone irimo nimero yahamagaye Peter bwa nyuma hanyuma se iyo telefone iri hehe nanjye ntabwo ndayibona neza ok reka nze reka nkurikirane zino dokima zindi ubwo ukomeze ugire ubwo turaza kukinjiramo neza ariko kino kibazo ntugire ikibazo ariko ibi nabyo reka mbe mbisize nda nsanze ku kazi nta n'umuntu utanumwe wamuhereza mva buretse ngira hano mbwira bimeze bite ku jana nari mperekeje rero twavuze umusaza we nyine nari mperekeje amakuru se byaretse tube tunabiretse igitekerezo nakubwiye na n'ubu ntabwo uragitekerezaho erega sere reka nkubwire igitekerezo cyawe ndakizi kandi ndanacyumva ariko narabikubwiye nuko mbona udashaka kunyumva aka kazi ndimo ndagakora kugira ngo urukundo rwacu rugire rukomeze rutere imbere sibyo erega nuko mbikubwira ukanga kunyumva irebe igihe cyose maze umwanya ntaguha umwanya ni iki mba ndi gukora cyane mbarimo gukora cyane kugira ngo nkorere urukundo rwacu sibyo ibintu byose ni akazi nta n'umwanya n'umwe ushobora kubona ushobora kunyumva kuko maze iminsi ndi kwiruka ku kazi mfite ibintu byinshi ndi kwiruka muri iyi minsi
ariko ntabwo nakwirengagije arabizi ko ngukunda sibyo rero mbabarira mu gihe byibura nk'amezi abiri ari ibintu ndimo ndi kwirukamo nibirangira nyuma yaho rwose ampremise yuko ibintu umwanya nzaba ngufite n'amafaranga nzaba nyafite umwanya wa uhagije nzaba ngufite noneho cyagiye cyose utambonye umbone igihe gihagije sibyo ereka ndi gutegura ko ibi byose nibirangira nta nubwo rega reka byibura mu kwezi n'igice nta nubwo nabiri yageramo ibyo bintu by'akazi ndimo nibirangira ampromise yuko tuzasohoka tukajya kuruhuka izo stress zose ubundi nkakwitaho kubishaka sibyo rero ni guplaninga ibintu byose cyane urumva na nyuma y'ibyo tumaze kuruhuka neza n'iki ndimo ndapanga n'ubukorera sibyo ndi gupanga n'ubukwe kugira ngo ubone uko ngukunda byanyabyo utagira ngo wende ni ubukwe ya sibyo ubukwe igihe ko cyose nakubwiriye ubukwe ukambwira ngo goya ngo haracyari kare ngo amafaranga ubukwe bigenze bite reka nubwire sere erega urumva ibyo bintu maze mu minsi by'akazi utaguha umwanya kubura no kuri telefone nkabura n'iki urumva ayo mapromosiyo yose nari nabonye urumva ari ayo kubusa urumva ko nyine amafaranga ariyongereye niyo mpamvu nyine nshaka kugira ngo dukore n'ubukwe sibyo kugira ngo noneho ubu wanjye byemewe n'amategeko n'imana n'iki urumva ariko nyine wihangane icyo gihe kiri kubura ngo kigere ubu byihanganira ndabizi ko wihanganye igihe kinini sibyo wihangane wowe ndabizi neza kuzishima kandi neza sibyo ereka ndahuze ngukunda n'igihe cyose ni uko wowe ushaka gupanika ngo wambuze ariko ikigihe nikigera ni njyewe nawe sibyo wihangane utegereze wihanganye sibyo wihangane dukombeze ibi ni tubicamo neza ndabizi kuzishima nyuma y'ibi ngibi sibyo nizere kubishimye noneho ibintu by'imanza bivuyeho ndishimye cyane ntabwo ushobora kubyumva nibyo ni inshingano zanjye kubora wishimye sibyo rero reka ngende sibyo nizere ko noneho ugiye gutuza sibyo ukava umwanya ugategura neza gutuza uyu munsi ndasinzira noneho manza n'ibintu bya kobe kubyibuka wowe tuza sibyo wowe tuza ibintu bimarire sibyo kandi usengere tuzabasha kubicamo neza gusenga kuri ibintu byanjye bayi rero thank you I love you too injira muraho neza kamu tugendere nta mahoro yego nitwa Rachel turakoze maze kumenya byo nari mfite ikibazo rero hari umusaza wanjye bita Kobe yabuze nagira ngo mumfashe kumushaka nsanzabahona ajya mwambwe ngo yitwa Kobe nyine navugaga kuko nari maze umwanya namubuze pe ndavuga ibyo ari byo byose naza hano nkareba niba hari icyo mwamfasha cyangwa se wenda ashobora kuba yahuye n'urugomo wenda mu nzira akaba yagira icyo akora wenda mukaba mukuba mwamubitse hano hanyuma mukandebera yaba adahari mukagira n'ubundi bufasha mwamu haje igihe kingana icyo abuze se hashize amasaha 28 kagiye ngo yitwa Kobe yego subye ikibazo nazo batuye
Kobe? Shambano rero mbona bakire nimugoroba no muba bakire ku mpimo munsi. Tawuri. Asina Kobe. Usafande nuko ko yaba ari hehe koko. Aje mushiza amasanga havuze. Hashize amasaha 28. Nyarane isubira. So hari ikibazo se yarafite kindi cy'uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se. Oya, yari muzima rwose nta kibazo afite. Yari muzima. Eh, ni umusore muzima rwose yakoraga ari mu kazi rwose kuva agiyeyo ne nabwo ntaramubona. Ndetse rero amasaha 28 ni amasaha ntabwo ari amasaha menshi cyane pe. Wenda ntiwabyumva ko nagira amasaha menshi cyane. Kuko nta kibazo kindi afite ashobora kuba yasohokanye n'abasore bagenzi be cyangwa agiye kureba abasore bagenzi be n'inshuti ze bagasangira bikarangira wenda agumyeyo birashoboka cyane. Ikibazo rero cyane n'impungenge rwose ntabwo ibyo bintu ntabwo umusaza wanjye yabigiraga. Ni ku kazi, iyo avuye ku kazi ni mu rugo, iyo hari aho atinze arampamagara akambwira, ariko kugeza n'ubu ntabwo mvugana nawe noneho na telefone ntayo. Ntabwo telefone iri gucamo? Ntabwo twavuga kandi simbe muziho pe. Ni ibintu rwose ntabwo wabyumva wenda, ariko rwose niko bimeze. Nta najya ajya ngo ye kumbwira niba yavuye ku kazi akaba abona amasaha yarengeje ubundi aba yambwiye ati natinze aha cyangwa iki. Ariko byamuneye impungenge pe. Inshuti zose wazivugishije? Nazivugishije nabo natekerezaga ko yaba ari kumwe nabo, nta n'umwe bari kumwe nabo. Urihangana rero turaje tubikurikirane, sibyo? Ningira amakundi ubumenye turakubwira. Rwose mugerageze pe. Urabugiye ntihagira amakuru ndumenye ndakumenyesha. Nta kibazo, nanjye nataha rwose ndabamenyesha. Murakoze pe. Umunsi mwiza kandi. Namwe mugire akazi keza. Yego. Oui, Kalou. Oh, Tracy. Bienvenue. Nyine turamuhamagara telefone ye ntabwo inyuramo. Uyu hashize iminsi nk'ibiri gutyo twaramubuze. Ubwa mbere twarahamagara twumva telefone iranyuramo, gusa ubu ngubwo nta nubwo inyuramo. Ntabwo tuzi aho ari, nta kintu na kimwe pe. Cyangwa se huye n'ibisambo bimugirira nabi? Polisi nta kintu irabatangariza? Nta na kimwe. Ntabwo byumvikana. Ajya kugenda se yakubwiye ko hari deal ikomeye yagiyemo cyangwa hari indi gahunda yari afite? Kuko uwo munsi yajya gutaha ntibwiraga ko ananiwe. Yagiye gutaha akaruhuka. Naza kuruhuka araza kumpamagara tuvugane nyine. Gusa kuva icyo gihe ntabwo arongera kumvugisha. Ntabwo umurongera yavuye hano kubwiye ko agiye kuruhuka? Byaba ari ibiki se? Telefone ye ntiyitaba? Ntabwo iriho. Ntabwo iriho yavuyeho pe. Byaranyobeye nta n'ikintu na kimwe. Mushiki we arahangayitse. Tracy. Manure. Tracy. Aguruka tuvugane. Tracy. Bihangane.
sibyo ndabizi ko bigoye ku muntu musanzwe mukorana kuri iyo kisanga uri gukora wenyine utazi n'ahantu aherereye sibyo tangana dufite abantu benshi hano ukomeza ukora akazi nk'ibisanzwe utaza kugaragaza ko hari ikibazo gihari sibyo hanyuma nanjye ndi bukomeze gukurikira ndi buze kukubwira amakuru ku namezi Pesi wirira hano dufite abakiriya benshi bataza kubona ko ufite ikibazo sibyo ndaza kubikurikira ndakubwira sibyo kawugenda ajya mu kazi hanagure rero sibyo hanagure neza ugende mu kazi bizuko kumubona bizabagora shana tariwe senda kurenza hawe subira yera nanani kagukeza nanani nangire kanje guhindura ino myenda umva njya kubureye ho pe kunukira ayewe ubwo surwo ubundi urumva n'umutwe utari kukurya umva meze nabe sinzi iyo ndi bubone n'ibitotsi nanjye ngo nirambike amuruhuke ngiye kwirambikaho ubwo nyine saho ndabona mutashaka kunsuza ariko nashaka kubabwira nyine nihangane namenye ibyabaye kuri kope namenye ko kope yabuze shamwihangane nuko nanjye byambabasha ahubwo se amakuru mbimeze bite z'abashinyaguzi amakuru bimeze bite ese uba waguhaye amakuru yayagutangira yajya nayagusoreza ubu noneho se kandi urashaka kumenya iki urashaka kumenya ko yabuze kuko ari ukuri kugira ngo uselebure ntabwo ari cyo ariyo mpamvu cyokora reka nkubwire wasanga ari nawe cyangwa mama wawe ariko ndamutse nsanze ari wowe cyangwa mama wawe mubifitemo uruhare nabereka ntore iki cyo ari cyo icyo nta ruhare mfite mu kubura kwa kopi nanjye nabyumvise nk'uko undi wese yabyumva kandi biranampangayikishije ahubwo niba ari amakuru umwanya bwere yamuhangayikishije we cyokora abashinyaguzi numva nko mu mutima ariko ucyo tuzi ko hari igihe nkurangabura nk'ikintu nagukorera n'ishusho nagufatamo erega aba yaje yihwereje wagira ngo ndacuze neza kuko biramukunze yego ma ntabwo nagambira babarira ngo wagize ute muko cyo wakoze urukundo rwawe ni sipesha nirwo rukundo nabonye erega ubundi iyo byuzuye cyane birarenga birameneka urukundo rwo kumwica yego ariko ese niwe warubonye nta kindi isaba ndaga kutubwira niba washoje wakomeza ukigendera nta kibazo ndagenda ariko ndabinginze basimbuka ko mushoboye kubabe yaboneka cyo ko umukunda se we wakoze uko ushoboye wakoze uko ushoboye nk'umukunzi ukamuburisha burundu igendere ahubwo imana idufashe tumubone utaramubona ko wahita umuhuriza ngereruka ni ugukobwa kara nanyobeye pe aka kantu ubu ntiwumva ubugambo kaza akanyibwirishije uko muye na sikoti nibwo bugambo yongera akarenzaho uyu nguyu twahora ahora anyereka yuko ababaye ahora anyereka rwose ko mbehe yapfuye kirizwarizwa njyewe naramumenyereye ni kuri iyo meza
burana horaga mbipfana nange nkamugira nakaryarya kariherezwa kumugira imbere kakiherezwa canga nawe gende binyicira umunsi sinjya mbibura genda turaza kuvugana jo bye kunja kunja me enda hano mu gikoni bimeze gute wahesheje n'ubugari wabuhishije n'inyama zitetse neza byose umva nkubwire cyane rwose bya ndi nakubwiye byo gushyira mu gisori zirimo amazi n'izumutse wabyibutse nabyo wabikoze okay ngategura rero me kwa kundi wambwiye byose nabikoze yego ushaka kurya none haza nizere ko ni sosi igishyushye ahubwo nudahuhaho uri umunumura cyangwa reka nze beza rwose kunja n'amadongo yose ari muri inzu n'indukubwiye kuzana ibisane hano uzi ukuna no masane nayabonye nkayakunda sinakubwiye uburyo natekeraga umuzungu nsimbiza ngira gute aya ngaya bari barayaguze burashya urumva none barayazana kugira ngo atazajya ameneka kuko urumva imbwa igiye kuyariraho ishobora kugira gutya yahaga ikakubitamo ijanja bikameneka ukabona ko ibi bisane by'imbwa se ari byo ngiye kuriraho kanusari imbwa yihabe nakweretse amasahane meza y'amadongo ntabwo ugomba kunzanira ibi bintu bindi bimeze gutya nk'ubu nzanye dongo nkatsitara nkayigukubita ikikubitano mu maso yawe ubwo ntiwahe tuvuga ngo kunja mbabarira nkuri ibi bintu mbere genda uzane ibyo kurya ndese ko mbona uzanye icyayi iri joro nta cyayi turi bunywe genda uzane ibyo kurya mwese ni icyayi kirimo teremu nziza harimo iki isosi mwese ntiwambwiye ngo urashaka isosi kunja ninde kubwiye ko isosi bashyira muri teremunsi none se iyo narajemo icyayi cyangwa igikoma mwagishatse ntabwo bibyuka bigishyushye mabuja ubwo urumva isosi kuyishyira muri teremunsi itagomba gushyuha nari kwishyira ndagira ngo nkubaze ikintu kimwe nkwereke ibisorori byo gushyushya ibiryo nta maso wari ufite nyine biriya bisorori narabibonye ariko naribagiye mbyogesha amazi akonje none se ubwo urumva ahantu haciye amazi akonje wasukamo isosi ishyushye bigakunda nanjye kunja kunja ugiye kunsaza kunja oya ntabwo nagusaza uramutse unasaze ku bwanjye waba uri uwa mbere kuko nta mu bantu bose twabanye nta n'umwe wigeze usara kubera ngewe ahubwo reka nkubwire koraho wumve uracyashyushye wenda mbere y'uko nza n'ubugari urumva wikomeza kunzamura umujinya udatumana nagukubita muri ibi bintu mu maso vuba mbese mabuja kandi kunja reka nkubwize ukuri ibi bintu ukoze niwongera kubikora nzahita nkukura muri aka kazi nguhaye amahirwe inshuro imwe gusa niwongera gukora amakosa nk'aya ngaya nzagusubiza ku gipangu ujye gukora akazi waje usaba oke niyo ntabwo bizongera ubwo nzajya nteka isosi nishyuwe nimara gushya nzajya nyishyira muri firigo se v'imbere v'imbere mana we iki gikosi kigiye kunsaza noneho nyihanganira sibyo ubugari wenda njye kuba mbushyize muri firigo kugira ngo budahora sibyo noneho nindangiza mpite nkora isosi nongere nyisuke mu gasafuriya nongere nyishyushye nimara kuyishyushya shyiremo ya na ntuzane ya magi wa ka kantu k'umuhondo wambwiye kandi mpabuje ni ukuri kw'imana nzi guteka pe njye ni nkuteke uretse kwanza mbanze mbikore uyu wo noneho wamunzaniye araza kunsasa ni ukuri kw'imana James. Yes, Scott.
Nizere none uko giye kumbwira inkuru nziza. Ya. Ayimushinga ufite makuru meza. Kuko sigemo magara nkumva ibikoba birankutse kabisa nakubeshye. Ya, urabona? Ura mugore dukora na Julia. Muri no minsi ndimo ndagenda mutwara gake gake. Gake. Ndi kugenda mushira muri mudu nziza ku buryo ngende hari amakuru ndi kugenda amenya make. Ya uriya sewa pite nkamenya uwari we nkamenya amazina ye ku buryo kuwa mbere kabisa ndizera neza ko nzaba namaze kumenya uwari we ni wumva se ubundi tuba tugomba gukemura ikibazo mbere yuko kitugeraho ahubwo tukagisangaho kiri kabisa urimo urabikora neza cyane rero aha ngaho mbwira rero yame neza urabona muri kuriya kumuryosha ryosha irageye mufata neza mugenza gake nza kumenya ko kuwa mbere azajya kuri tere azaba yagiye gukora kuri tere ari nabwo azahura n'uriya sewa pite urumva rero hari igihe yagira gutya akanamuhamagaza amuhamagaje rero byama kuhita mubona mu maso nka bita mbona isura ye abasha kumenya uwo ari we ku buryo byatwabera kumuhiga no kumufatisha ni wumva se ariko hari ikindi kibazo kirimo mfata sibitse rero buri kuma inkuru nziza ukaza gusoreza ku bindi bintu bifite erega Scott ibintu byose tuba tugomba kubirebaho kugira ngo turebe ko nta cyaducisha umutwe gihari urabona uriya munsi uvugana na Peter ntabwo wamuhamagaye of course naramuhamagaye kuko busa twajya guhura tutavuganye kuri telefone iyo telefone rero iyo telefone bavuze ko ariyo babonye umuntu bavuganye na Peter bashobora kuba rero nimba mwaravuganye mbere y'uko apfa byanga bikunda bazahita bamenya ko ari wowe bazashaka iyo nimero wagira no Peter njye maze kumwica telefone ni njye wayifatiye ndabijugunye kuko ni njye urifite telefone sinumva rero ukuntu ushobora kumbwira ngo hari telefone ngo hari iki ibi byo ninjye wabyikemura ibya telefone keretse ahubwo haramutse ari nk'ikindi kibazo kibiri inyuma oya hari iyindi nta yindi telefone yari afite se bavuze ko hari iyindi telefone yindi yakoresheje avugana nawe umunsi wa nyuma tujya guhura namuhamagaye kuyiwe bigeze nyuma biranga amereza indi nimero muhamagaraho iyo undi muntu gusa nishobora kuba rero iyo telefone ahubwo icyo kibazo ni kuko kuwa mbere ni tujya kureba nyiri iyo telefone niwe tuzaba tugiye kureba urumva ko rero bizaba ikibazo kuko bazareba nimero zamuhamagaye basange neza kuko uwo nyiri iyo telefone ni nawe mutangabuhamya uzatanga amakuru iyo umuntu wavuganye na Peter niki urumva rero bizaba ari ikibazo gikomeye cyane nyine nibyo nkubwira kora akazi kandi ugakore wivuye inyuma kuko James ku kiguzi cyose bizasaba iyo telefone imbaraga zose zishobora gusaba igeze mu maboko ya Julie byaba ari ikibazo gikomeye cyane nibyo ndimo kukubwira nyine ikiguzi icyo ari cyo cyose bishobora gusaba icyo bitugomba cyari cyo cyose turagikora ariko ubwirageze ubirigise ntunzi dushaka ukundi kuntu dukora iyo telefone ngomba kuyibona uko byagenda kose imbaraga bizantwara zose ngomba kuyibona wowe unyizere ntugire ikibazo urumva ngomba kuba mpari kabisa ndi gucungana nayo ncungana n'uwo ku buryo telefone Julie atagomba kuyibona byanga bikunda nibishaka bizantwara imbaraga zingana gute ariko nzayibona wowe ntugire ikibazo James ndaje nkurebe hano ya aha niwe ngiye kukurebera ubu ngubu we ntunyizere kabisa nzaterwa ishema nawe ya wowe ntugire ikibazo kabisa ndabinyuramo neza bino bintu ndabikora neza cyane